Hano ndagaruka ku bintu bine kandi sorry maze iminsi ntaboneka, ariko hano ndavuga ku buhanuzi bw'igihugu cy'u Burundi Imana yampaye kwimika no kwimura. Ndagaruka ku busuma buri gukorerwa abagabo mu Burundi bujyanye no kwiba ibitsina by'abagabo ndetse n'abamama, ibihimba by'irondoka. Ndagaruka nanone ndavuga no ku buhanuzi bw'intambara ya Iran na Israel na Amerika. Nze ndababwira uzatsinda intambara, kuko Trump yagiyeho nahanuye ko azatsinda Kamala Harris. Ni ukuvuga rero n'ibyo bintu tugiye kuba hano tuvuga, ariko mu buryo bw'ubuhanuzi. Ntabwo ngiye kwanariza, ntabwo ngiye gusesengura, ahubwo ngiye kubabwira impumeko y'Imana. Hari igihe umuntu yenda abona ejo sinabonetse, n'ejo bundi twari mu mwanya mwiza wo gusenga ndetse twegereye Imana. Iyi ni Mbabazi TV gatatu, ukandera iki, ukore subscribe cyangwa se saboni, n'igitekerezo cyawe muri komenti. Mwese ndabashimiye, ababikora babikunze. Imana iduhana umugisha kandi merci beaucoup, turakengurutse. Ndahera kuri iki gikurikira. Hari ubusuma bw'abadayimoni, hari ubusuma bwa shetani buri kuba mu gihugu cy'u Burundi. Kiriya kintu ntabwo ari igihuha. Bamwe bavuze ngo ni igihuha, ngo byabayeho ngo na kera. Ntabwo ari igihuha. Yesu baramubajije ngo ese abagabo bose ni ngombwa ko barongora? Mvuze kurongora ni ukurongora, ntabwo ari ukuzana umugore. Kurongora, abagabo bose ni ngombwa ko bazarongora bakagira abagore? We nibyo bamubaje, ko kurongora signification yo kurongora, n'uwasambanye yarongoye. Niyo bamwagiza bamucengeje imbere y'ubutabera, baba bamubwira ngo yasambanye cyangwa se yarongoye cyangwa se yarongowe, kimwe muri ibyo. Yesu rero yavuze ibintu bitatu bikomeye. Aravuga ngo hari inkone abami bakona, hakaba n'inkone kubw'umwami wacu Yesu Kristo, hakaba n'abantu bagira inkone, abantu bakakugira inkone. Mvuze inkone ni uburyo umuntu bamugira ikiremba, noneho hakaba ari n'abandi bavutse uko. Donc hari abantu bafite ubuzima bw'uko mu mibereho ye yavutse muri w'amaraso ye nta mugore azigera akenera. Mu buzima bwe akaba ateye uko, ariko yavutse. Hari n'abandi bantu bateye uko, bafite ubushobozi bw'uko avukana amaraso yo gushaka umugore atabyize mu ishuri, atabihawe n'abantu abo ari bo bose, ahubwo muri we hakabamo icyo bita kurongora. Harimo rero nuba imbohe y'ishengero cyangwa se y'itorero rya Kristo, ntibizigere biba. Hari n'abandi rero abarozi bakorera ko igitsina akakibura, cyangwa ubugabo bw'akabubura, cyangwa ubugore bw'akabubura, cyangwa se umugisha Imana yamuhaye ari nawe ukuriye indi migisha yose, akirota uruva, nta bushobozi agifite bw'icyo gikorwa, ariko mu bitekerezo no mu bwenge yari muzima. Nicyo rero kiri kuba mu Burundi. Iyo mpempu burya Satani ntagira ngo ntiyigenza, agira icyo agendaho, banabihwihwisa. Nubwo harimo abari kugwa mu mporera ugasanga yenda sinabyo, ariko iyo mpempu yavuye muri Kongo. Kiriya cyo ntabwo ari ikinyoma, ni impempu yavuye muri Kongo. Sinabivuze ejo n'ejo bundi, ntabwo ibyo nigeze mbigaruka, ariko iriya ni impempu yavuye muri Kongo. Biriya bakubwira ngo igitsina ngo yakibuze, c'est vrai, siri nibyo, ni ukuri. Igitsina abarozi baragitwara kikanyika kikayonga, kandi akaga gahita kibonekeza, kandi muzanakabona. Leta yizabirwanya, ibyita ibinyoma, kandi nibyo. None leta yabishyigikira, igihugu cyazamo akajagari. Nabo nubwo babirwanya barabizi 100% ko nyine iki kintu kiri kubaho.
ni ukuvuga ikibazo rero kiri Rwanda Urundi, abakobwa ni benshi n'abamama, abagabo ni bake n'abasore ni bake, noneho hakazamo n'ubukene, ugasanga noneho n'uwacumbagiraga arahuhutse cyangwa aravunitse, n'uwagenderaga ku ipine imwe itagira reserve nayo iratobotse. Ni ukuvuga ikibazo gihita kivuka ni uko abagabo basanganwe ibikorwa byinshi, basanganwe sharije nyinshi, basanganwe ingorane nyinshi, navuga ngo bahanzwe no gutunga isi. Buriya abagabo Uburundi buri ku mitwe yabo, abagabo u Rwanda ruri ku mitwe y'abagabo. Aba bagabo rero bikoreye abana, bakikorera n'abafasoni babo, bakikorera ndetse na ba nyina na base. Iyo hajemo impempo nk'iyo ni ishyano, ni ibara. Ahubwo nuko shetani hita yinjira mu kintu, aho kugira ngo bo basenge birukana impempo, bakagura ibikwashi, bagafata imibano, turiya dufimbo bakoresha ku mafaranga cyangwa ku mahera, aho kugira ngo bo basenge bavuge ngo turatewe, iyi mpempo ije mu gihugu ije guhindura abagabo inkone, ije kubagira ibiremba, ije kutwabura. Impempo yo kwabura ntabwo ari ubwa mbere mubyumvise ko umugabo yagiye kurongora bikamunanira, cyangwa se akibura, cyangwa se bikamucanga, kandi bigizwe n'abarozi. Ubwinshi rero bw'icyo kintu uko bigenda bishyuha, hajya abadayimoni, ni nko kubaha umuvuduko, ni nko kubaga iserera, ni nko kubajugunya ahantu tukabacaginga ku buryo noneho bagira ubushobozi bwo gutwara ibitsina by'abagabo n'amabere y'abagore n'iby'abagore. Kuko n'abagore iyo bavuze ngo uriya mugore ni buriya ni mwiza, abagabo bakagenda uriya bamubenga, uriya bamwankura, bamukunda, bacagura nyine ababi n'abeza, kuko biraba ngo umugore mwiza umuhabwa n'Imana. Ibyo bintu byose kiriya ni igitero cy'abadayimoni giteye igisagara, ariko abadayimoni bavuga ngo bihite bikwiragira imihanda yose. Uyu munsi wa none rero uzabona abagabo banyara ku buriri, uzabona abagabo baba bazima bari mu ibarabara, bagera mu buriri ntibabe bazima. Uzabona umugabo abe muzima atereta, umugore namara kwiyambura bibe birarangiye. Abasenga murabizi, muhura nabo bakabaha ibyifuzo. Harimo n'abadukurikiye bazi ibyo bibazo. Buno imiti ihenze niyo, muzumva n'abavuzi b'ikirundi bavuga ngo hano ngo tuvura ngo indwara, ngo n'abagabo ngo batazi gutera akabariro, ngo abagore badafite ngo ibi n'ibi, abagabo badafite ibi n'ibi, ngo abarangiza vuba. Donc iriya mwempu ibaho, ariko mu rugo rwawe, mu muryango wawe, mu buzima bwawe ukwiye guhagarara, ukamenya ko n'amasengesho aho hose agomba kurasayo, ukamenya ko uhanganye na shetani. Ntabwo rero wananirwa kwambara Kristo, ntabwo wananirwa kwizera Data, ntabwo wananirwa kwizera Mwemu Yera ngo wambare igikwashi, wambare ifimbo, hama ngo ujye mu ibarabara. Ubwo iyo ni ingingo imwemereyeho. Hama ngo ujye mu ibarabara upitapite Buyenzi, Jabe, Bwiza, Musaga, Kinindo, Kamenge, Aziyatike, Rohero n'ahandi nyine uri bushobore kujya kwa Siyoni, aho hose nuza kurangiza. Kandi vrema birababaje kuba umuntu yasohokana inkoresho yiwe nzima, akari butaha abwira umugore ngo byarangiye, byaheze. Kandi abamama kwihangana nta kubabamo, ahita akubwira ngo icyari cyaranzanye nicyo, aha ndigiriye. Ofete sabwo mvuze bose, ariko mpamenya ko uwo munzane cyangwa icyo kigeragezo, mpamenya ko ubu kwa muganga bazakira abantu benshi bafite iyo ngorane, mu ma eglise mwakira abantu benshi bashyikiwe n'iyi ngorane, biyongera kuba musanganwe. Yego, no mu bapfumu muzakira benshi bashyikiwe n'iyi ngorane, biyongera ku basanzweyo. Ni ukuvuga rero iki ni igitero cy'abadayimoni. Ishengero ya Kristo nuko navuga ngo ntiri gukora mu buryo bugaragara, yakabaye yahagurukiye kukigwanya. Ariko sahize urwego biriho, biri kugenda bigumuka. Bari abadayimoni rero nubwo leta yanabizimya, ariko biraguma mu bantu,
shetani iri gukora. Ni ukuvuga ngo Amerika izatsindwa iyi ntambara. Profete General Mariti, iki ni ikiganza cya Kristo, Amerika kandi n'ubu yaratsinzwe, izatsindwa iyi ntambara. Mwibuke mu mezi atambutse 2025 hari ubuhanuzi nahanuye mvuga kuri Amerika, ntabwo ndi bubugarukeho. Ni nanjye wahanuye ko Trump azatsinda amatora. Abakurikira Imbabazi TV 3 murabizi, cyangwa se na mbere ikiri Imbabazi sa TV nabwo murabizi. Uyu munsi wa none navuga ngo Isirayeli na Amerika mazatsindwa basebera imbere ya Iran. Impamvu mbishimangira nkanabihamya, ariko nanone mbibutse ko iyi ntabwo ari Isirayeli. Nubwo tubita Abisirayeli, aba ntabwo ari Abisirayeli bayobowe na Data na Mwana n'Umwuka Wera. Abisirayeli b'ukuri ni Abarundi n'Abanyarwanda. Kuko Bibiliya ngo agakiza kazava mu Bayahudi kazi wacu butwe turagafite, mugabo natwe kazongera gasubireyo dusigare turi vide. Ntabwo rero umbwira ngo Imana buno iri muri twe, ariko bariya bananiye Imana, barumbiye Imana. Ntabwo Abayahudi ntabwo bayobowe na Mwemu Yera, ahubwo bo ni umutaka bitwikiriye kugira ngo bangize, bakore biriya byose bari gukora, bamena amaraso, basesa amaraso. Imana ihera ku wa mbere yica ikageza ku wa mbere ni iyahe? Imana irwana intambara imyaka 2, 3, 5 itaratsinda ni iyahe? Imana ishobora guhagarara ikarwana yiyambaje Amerika ni iyahe? Imana itsinzi yayo Bibiliya ngo ntabwo ari kubw'imbaraga zanyu, sino kubw'ubuhanga bwanyu, ngo byaturutse gushaka ko Imana ngo nirukana Abahivi, Abahiti n'Abayewesi. Ziriya ntambara zose Imana yarwanye ntabwo yigeze ihagurutsa ubushobozi nka buriya, ibitwaro nka biriya, ukwishongora nka kuriya, ukwiyemera nka kuriya. Rero Imana yarambwiye ngo Amerika na Isirayeli muzatsindwa iyi ntambara. Kandi neza mu Kirundi cyiza, mu Kinyarwanda cyiza, mpanurira Trump ko azatsinda amatora. Imana yarambwiye ngo azaba umwami uzasharirira abandi bami n'ubundi bwami, umururazi, bambuwa, umuravumba. Ni ukuvuga ngo aka niko kaga isi igiye kwinjiramo, ikamera nk'iyinjiye mu kuzimu. Rero ntabwo iyi ntambara ari y'Imana. Mutabona Abayahudi bari kurasa ngo ni Yesu uri kujya kurasa, ngo Imana iri kujya kurwana muri Irani. Hoya, ntabwo Imana iri kujya kurwana muri Irani, ahubwo ni abadayimoni biyambitse umwami. Iriya ni Antikristo iri muri Amerika, iri muri kiriya gihugu kiyitirira ubwoko bw'Imana. Ubwoko bw'Imana ni amahoro. Imana nta mivurungano igira. Bibiliya ngo mubane n'abandi amahoro, ntabwo mubana n'abandi kunduru. Hama rero nibandanyirize, Isirayeli ibyumve, Amerika ibyumve mu buryo bwose bushoboka kugira ngo mutsinde, ariko Imana ntiri kumwe namwe. Kurya muzi Sawuli yarwanye agasebera, akamaramarira, agakogwa n'isoni imbere y'umwami w'Abafilisitiya Goliyati, akaza kurokorwa n'uwitwa Dawidi umwana we wo mu ntama. Nibi byanyu niko bisa. Rero muri kurwana intambara isa naho muri kwirimbura. Amerika, Isirayeli n'ibindi bihugu biri inyuma ya Amerika muri kwirimbura. Ibyo ni ibisasu mwicayeho, iyo ni amahano mwicayeho, izo ni tagete mwiceho za shetani. Kandi shetani nta kiwe cy'ubusa. Buriya ni ubwami rero bwa Illuminati, Antikristo, Freemason iri mu kazi, mu nyungu zo kugira umwimbu mwinshi bashyira shetani. Niko guhagurutsa ibyo nakita indege n'utudege byo mu isi yose bigaterana
kurwanya igihugu nka kiriya. Ni ukuvuga ngo Irani impamvu izabatsinda ni ikinyabubasha Imana yahaye imbaraga, ni ikinyabubasha Imana izahagararaho, ni ikinyabubasha mwese muzanasigara muvuga ngo n'ikindi gihe n'ibindi bihe. Kandi nyuma y'iyi ntambara Isiraheli ubwami buzahinduka, mubikurikire. Muri Amerika ubwami buzahinduka, ndetse nyuma y'iyi ntambara hazakurikiraho n'ubwo muri Irani buzahinduka, ndetse nyuma y'iyi ntambara n'ubwo muri Korea ya ruguru buzahinduka, n'ubwo mu Burusiya buzahinduka, n'ubwo mu Bushinwa buzahinduka. Ibyo mubyitege. N'ubwo mu Rwanda buzahinduka, ubwo mu Burundi bwo ni nabwo ngiye kujyaho, nubwo muri bubatangurire. Donc ubwo ni ubuhanuzi bw'imyaka n'amezi n'ibihe, ariko uza kubika mu mutwe we ibitabora. Simvuze no mu busanzwe ubwami burahinduka cyangwa se buzanahinduka, ariko uko mbivuze niko bizagenda bikurikirana para raporo y'ibyo siyansi ivuga, abasesenguzi bavuga. Ibi byo ni iby'Imana ivuze, ntabwo ari iby'abantu bavuze. Muri Amerika rero umunara witwa Amerika Imana nyeretse wacitsemo kabiri, kandi ibintu bwira nuko n'idolari politike yaryo igiye kuzasenyuka inahinduke. Kandi ibintu bwira politike y'ikoranabuhanga bavuga ngo irya Amerika ni irya nyuma, nikaba n'irya mbere, nibyo koko, ariko naryo rigiye gucikamo software ya biriya bintu nyine twakwita Google, X, Facebook. Ibyo bizahinduka kubera ko isi iri kubyara ibindi bisa naho bikomeye no kurusha ibyo bindi. Rero mwebwe muri kujya iyo mutazi, ariko Imana ibaha amaso. Muri kugenda aho mutabona, ariko Imana ibahe kubona. No kuvuga mu isi hagiye kubaho shanjoma y'Imana. Imana yimure nta matora abaye. Ubwami bukomeye ntabwo vuga ubwami busanzwe budahari nka Syria sinayivuga, nta bwami igira bukomeye. Nka Ukraine nta nicyo nakirirwa nyivugaho, nta bwami igira. Nka Congo nta bwami igira, nibisanzwe. Congo n'ubu wakumva amakenga ari uyiyoboye. Ariko hari abandi bantu bubatse ubwami bukomeye, ari bo tugiye kugarukaho. Amerika ifite ubwami bukomeye, Bushinwa bufite ubwami bukomeye, Korea ya ruguru ifite ubwami bukomeye, n'ibindi bihugu bihambaye. Nigarukire hano iwacu rero, mu Burundi hayoboye Sebarundi Evariste Ndayishimiye. Hamwe bavuga ngo amerewe nabi, ni indwara n'ibisanzwe. Abandi bakavuga ngo yahunze, yapfuye, yagize ate. Ibyo byose bimwe biba ari by'ibindi atari byo, ariko bagira ngo nkubwire ko mu bwami buhinduwe cyangwa se bwimuwe cyangwa se ibisikana cyangwa se shanjoma bihereye i Burundi cyane rwose. By'iyi ntambara byo birabandanya bya Israel na Amerika na Iran n'ibindi bihugu birimo indani bibashyigikiye. Mugabo ibyo mu Burundi navuga ngo CNDD-FDD barayubatse ku buryo bavugaga bati mu myaka nk'ijana iri imbere CNDD-FDD kizaba ari igihugu cy'u Burundi ariko gifite umugambwe umwe ntanyegayezwa, ufite ubukungu bwose mu biganza, ufite ubutegetsi bwose mu biganza, ufite itanguro n'iherezo. Donc ushaka kujya i Burundi ni muri CNDD-FDD, ushaka gutera imbere ni muri CNDD-FDD. Bubatse ikintu nakita beto, bashyiraho amategeko akakaye ku buryo abacuruzi bitoro bagomba kuba muri CNDD-FDD, abafite akazi gakomeye baba badede, abafite imibereho myiza baba muri CNDD-FDD, abashaka ko basinyisha passport bikihuta cyangwa programme yose urimo, application yose ukina
gahunda yawe nushaka kwicamo uraba umukenyerarugamba, ahandi ube imbonera kure, ahandi ube ibiswi by'inkona, ahandi ube umwe nyine mu ishyaka rya CNDD-FDD uhabwe ikaze. Hama noneho abiyita barwanye n'abakifashe n'abakirwaniye, abo baze kuba ari bo bagena abakuru n'abato bajye bahanahana, nk'uko muri Tanzania ariko byabaga, no muri Kenya byabayeho, Korea ya ruguru nuko, muri Shini nuko, mu Burusiya nuko. Donc ibi bihugu byose bafite uburyo bubaka, bakavuga bati naka azasimbura naka, bakamutegura bikaba ibyo. Ntabwo Imana itoranya, nta matora aba, ni ibinyoma abantu bose bereka bene gihugu. Ibyo bintu byose biri mu mutaka witwa imigambwe cyangwa amashyaka. Noneho rero ngarutse i Bujumbura, ibyo byose Imana yarabibonye, iranabizi, iranabyumva, donc iranabyitegereza, iranabireba. Ibyo rero kubisenya no kubirimbura no kubihashya, niyo mpamvu navuze ngo mwitegure ko noneho iby'amatora yarabimenye, ibyo byose ndondoye n'ibindi ntavuze mwe muzi no kundusha, yarabimenye. Ariko ntiyabimenyeye kugira ngo bigumuko, ntiyanabimenyeye kugira ngo mubyumve gusa, yabimenye nk'igomba kugira icyo ikoze nk'Imana n'Umwami Yesu n'Umwuka we. CNDD-FDD rero navuga ngo ni igihe cyiza cyo kumenya ko ibyo muri Korea ya ruguru ntaho bihuriye n'ibyo mu Burundi. Ahubwo Burundi ni umwihariko. Hagiye kubaho ko Uburundi mubona neza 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 nk'uko Imana yabivuze, yabiroranyije, yabiteguye, yabigambiriye. Ni nako ibikoze. Hagiye kubaho shanjoma. Kakagwi kose kari hejuru, uvunagura azamukiye imbere yanyu, kandi usenya azamukiye imbere yanyu. Kandi mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro, abari ufite amaso y'impwemu barabibona, baranabireba. Ibyo bivuze iki? Bisobanuye iki? Bivuze ko mu gihe kitarambiranye kitanagoye, harabaho ko mu bushobozi bw'Imana no mu mbaraga z'Imana no mu butware bw'Imana, Imana yo nyir'ubwite mu ijambo ryayo, mu cyubahiro cyayo, irahindura ubutegetsi mu Burundi. Cyane rwose irahindura ubutegetsi muri Amerika. Abo bita ngo abakapitaliste n'abademokarate n'abarepubulika bo muri Amerika, noneho gikomuniste na gikapitaliste. Ku ruhare rwa Amerika ariho ari nawe mwami w'isi, nagira ngo nkubwire ngo ni umunara Imana igiye gutura hasi, ari wo witwa Amerika. Amerika rero nk'ibintu nk'ibyo mwebwe mutari muzi cyangwa mutabonaga, mugiye kubibonesha amaso yanyu. Mu Burundi bigiye guhinduka mu byitege, muri Amerika bigiye guhinduka mu byitege, Abayahudi bigiye guhinduka mu byitege. Hano ikintu navuga mwakiziga kiri bubabere ikimenyetso kizaduha no kubandanya tubaha amakuru, cyangwa se tubabwira ibiri kuba n'ibigiye kuba. Mubanze murebe ibigiye kuba i Burundi. Ibigiye kuba i Burundi ni itangiro ry'ibindi bihugu, kubera ko uburenganzira bwa muntu ababirahiriye n'abiyemeje kuburwanirira barenze itegeko ry'Imana, bahonyora agateka kazina muntu. Ibyo nibyo bigiye kuba muri Kongo Nord Kivu na Sud Kivu. Imana igiye kubiroranya no kubitondeka.
buno butumwa rero burihutirwa kandi ni ubutumwa bukomeye kandi ni ubutumwa navuga ngo bw'amateka. Ibi nkubwira nabipfira nanabikirira, byaduhuza byanadutandukanya. Mwishe itegeko y'Imana, mwarenze ikiremwa muntu gisigaye kiri mu biganza byanyu. Noneho mwarakibabaje kugera n'ubwo ubugingo bw'umuntu nabwo mu buhindura ubwanyu, mu bukoresha ibyo mugomba cyangwa ibyo mushaka. Niyo mpamvu guhaguruka kw'intare yo mu muryango wa Yuda iyo ije guca imanza zitabera. Imana ije guca urubanza muri Kongo, Imana ije guca urubanza mu Burundi, Imana ije gucira urubanza Abanyamerika, Imana ije guca urubanza rw'abenegihugu Somalia, Sudani, Tanzania. Donc hano hari ibihugu byinshi mwihishurirwa n'iyererwa Imana yampaye ije gutondeka neza. Ariko impamvu nirinze kujya muri byinshi, ntegereje marayika utabeshya utaryarya ko asohoreza iby'i Burundi, hama noneho tukabona kwamamaza izina ry'Imana i Samariya, i Yudaya no ku mpera y'isi. Urumva irishihera ku rugo, c'est vrai, urantahura. Perezida wese uzubaha bene gihugu, agakunda bene gihugu, agakorera bene gihugu, sariyuti. Uzarama, uzabaho, uzatera imbere, uzashyigikirwa kandi uzaba ukomeye. Perezida wese uzasobanukirwa umwene gihugu, agaca imanza zitabera, akababarira abakene, agakunda imfubyi n'abapfakazi, Imana izaguhakura ku ngoma. Ibya manda ntibizabaho, n'iby'abanzi bawe uzabatsinda nk'Ibrahim Kapitene Traore. Ni nayo mpamvu mubona nka nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ikintu yashyize imbere umuturage ku isonga cyangwa se umwene gihugu ku isonga. Nkamenya ko ari nacyo gituma Imana yirengagiza ibindi byose aregwa ashinjwa. Mu nyungu y'umwene gihugu ntacyo atakora, nta n'icyo atakoze, nta n'icyo atari gukora. Niyo mpamvu ubona nka Thomas Sankara, umuhisi muri Burkina Faso, noneho uwamusimbuye ya mpwempu ye yarazutse, Ibrahim Kapitene Traore. Imana yaramurokoye, ariko perezida wa Venezuela Imana ntiyamurokora. Ni ukuvuga kurya no kunywa ugahaga ukadamarara, ariko ibice bimwe na bimwe by'igihugu cyawe abantu babakuramo ubugabo, bababaga bukwari, babajya buhongo, babajya bunyamaswa. Imana ntabwo muri kumwe. Buno rero nagira ngo menyeshe ko igihugu kidafite urutonde, ngo marayika azasange perezida mubwire ngo mu rutonde rw'igihugu cyawe, urutonde ko kura rufite, nasanga hari ibyo utujuje mu buryo bukurikira bw'umuntu n'ubugingo bwe, bayi bihereye rero i Burundi. Nyuma y'iperereza, yidendereza, nyuma y'ibintu byose byabaye, Imana igaca imanza ikareba ikitegereza, bihereye i Burundi. Bihereye i Burundi. Perezida Neva niwe uri bubabera akabarore, niwe ugiye kubabera akabarore. Ibyo rero bivuze ko utari maso, utazaba maso, uzajya wakwa ubu perezida, wakwe n'ubugingo, kandi wakwe wowe ubwawe n'abawe n'ibyawe n'inshuti zawe, mwese Imana ibamburire rimwe. Ni ukuvuga rero hari marayika ugiye kuzenguruka isi kugira ngo ishengero ritangure ivugabutumwa. Haraba haje ibirenge bya Yesu yiyereka intumwa n'abigishwa biwe. Nyuma y'ibi birenge bya Yesu hazabaho ati Kristo muri Isirayeli azongera agaragara 100%. Hama nyuma ni ukuvuga ngo tugiye finali y'abaperezida n'Imana, y'abashumba
abashumba bakuru b'abapasitoro n'abavugabutumwa n'abungeri n'Imana. Ni ukuvuga ngo muri perezidanse, ku ruhimbi, mu rusengero, indongozi zose zitegure muvoma, ativite, sirikirasiyo muri bo ituruka mu ijuru. Ikibwirwa n'icyumva, icyerekwa n'ikirara. Nari mboshywe rwose mu mwijima mwinshi, sinari nzi Yesu wavuye mu ijuru, yambohoye ingoyi zose nari mfite. Haleluya, sigaye ndirimba Yesu ni igitangaza pe, ni igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe unyongora, uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Ni igitangaza pe, ni igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe unyobora, uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Iyo ngeragejwe n'umwanzi Satani, ngwa niyo ntambara nambaye ukwizera, ijambo ry'Imana niryo nkota yanjye, kandi rizangeza mu ijuru amahoro. Ni igitangaza pe, ni igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe unyobora, uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Nyura mu misozi, nyura mu mataba, aho hose niko harushya umutima, byasaba Uwiteka kugira ngo afashe. Uwiteka nawe natinda kunyumva. Ni igitangaza pe, ni igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe unyobora, uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Mu gihe nanirwa mu rugendo rwanjye, ndebesha ukwizera kw'ibiri mu ijuru, tuzatumuruho ndetse tuzahazwa. Yesu umukiza niwe waturaritse. Ni igitangaza pe, ni igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe unyobora, uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Ndabashimiye mu izina nkenguruka ry'umunyanazareti Yesu waharaniye ukwishyira ukwizana kwacu ku bw'amaraso yiwe yatuviriye. Navuga ngo umwami wacu Yesu Kristo niwe kizigenza, niwe byiringiro byacu, niwe bugingo bwacu, niwe wakoze ibitangaza. Icyubahiro ni iki? Umunsi mukuru, umunsi mwiza w'abamama uhereye kuri Mariya, ukurikijeho Mary, ukurikijeho umupfasoni w'iwanjye. Ubwo navuga ngo n'abandi mwese mutondeko, nawe rwose ndakuzirikanye, nawe umunsi mukuru mwiza, nawe uhise wizana, nawe rwose, nawe mwese rero umunsi mwiza, umunsi mwiza dukesha, dushimira, dukengurukira Imana
koko niyo yaturinze mu bitaro, iturinda impanuka, iturinda buri kimwe cyose, turinda biriya na biriya. Rumva iyo Yesu atahaba abarinzi barindira ubusa, ntabwo aka kanya twaba dushikanye magingo aya. Rero umunsi mwiza, umunsi mwiza, umunsi mwiza, cyangwa se ibihe byiza mu izina rya Yesu. Ni ukuvuga ngo hari ibintu bitatu navuga biranga umuntu w'Imana cyangwa se umukristo, ari nabyo hano ugiye kumvamo, cyangwa se biranga umuntu. Iyo tuvuze umuntu, hari umuntu uba utuzuye, hari n'umuntu wuzuye. Umuntu wuzuye rero hari ibintu bitatu bimuranga nk'umukristo, nubitega amatwi ubitahure. Ibintu bitatu biranga umukristo cyangwa se umuntu w'Imana wujuje ubumana, ubutatu butagatifu, Imana Data, Umwami Yesu n'Umwuka Wera, bakaba bari mu muntu ikizamukubwira cyangwa icyamukumenyesha cyangwa se icyamukwereka. Ni ukuvuga ngo icya mbere, uyu muntu akwiye kuba afite ubwenge. Muri wowe ukwiye kwigenzura ukumva ko hari ubwenge buva ku Mana, ubwenge naturel, uhereye ku mushinga ntahe Salomo Imana yamuhaye. Icya kabiri ni nacyo tugiye kurebaho ko twe tubyujuje cyangwa se duharanira kubyuzuza. Icya kabiri, uwo muntu kuba afise urukundo. Kandi urukundo, mvuze urukundo, nta muntu utarugira, n'abarozi bagira urukundo, ariko hari urukundo ruba ruruta ibintu byose mu muntu, ku buryo nka Dawidi yabwiye Imana ngo ubarasinge ku munzane hagati y'urwanko no gucumura n'urukundo ufitiye, ikiza gutsinda ikindi kiba ari cyo kimbamba cyangwa kinyice. Imana isanga urukundo ruraruta byose. Mu muntu rero harimo umuntu ugira urukundo ariko akakubwira ngo ibi byo ntibishoboka, ntibyashoboka. Icyo ni kimwe rero kinagora abantu, ni urukundo. Hari urukundo ruva ku Mana, rubabarira byose, rwihanganira byose, kandi ruri hejuru y'ibyo byose. Imbuto yitwa, icyamwa cyitwa, marayika witwa, Imana yitwa urukundo. Kubw'urukundo yadukunze. Urumva icyo ni cya kabiri. Icya gatatu, umuntu gikwiye kuba kiri muri we. Urumva nkubwiye urukundo, tunavuganye ubwenge ntibisigana kandi babiri kumwe biranga umuntu w'Imana. Yego. Icya gatatu ni umugisha. Ni umugisha. Mvuze umugisha, ni umuntu uba ufite, mu ndimi z'amahanga bavuga amahirwe, chesi, bonne chance, ibintu bisa naho nyine uwo muntu hari ibintu bidasanzwe bimuriho. Bibiliya iravuga ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Mu bintu bimwe na bimwe bibangamira ubuzima bw'umuntu ni ukubura umugisha, ni ukutagira umugisha. Abatwara ibitwarire cyangwa inda z'indaro, abantu biga ntibarangize bagaheba amashuri, abantu bubaka ingo bikagorana bakubaka ingo nyinshi, abantu babyara ugasanga umuryango wacitsemo uduce twishi. Kenshi na kenshi aba bantu navuga ngo ingorane ibashyikira ya mbere ni ukubura umugisha. Kandi kenshi na kenshi iyo ubuze umugisha, iri pare cyangwa se egare no kubura ubugingo. Akarorero, uwitwa Esawu yabuze umugisha ubwo yajyaga guhiga. Iki kintu mukitondere. Amaze kubura umugisha ubwo yajyaga guhiga, byaje kumukururira ingorane n'akaga ko gufata umugisha wiwe awugurisha ibishyimbo. Nicyo kintu gishikira abantu, kuko iwabo bavutse ari abakene, nta modoka, akarinda yitamba kw'ibitamba. Kubera ko iwabo bavutse bisanga muri Ryangombe cyangwa muri Karande, birotoruva binjiriwe n'umwansi ari we Sekibi. Uyu munsi wa none buriya umugisha urakonta. Ariko Yakobo wari ufite umugisha, nyirarume yaramugerageje
umugisha umubera umugisha. Navuga ngo nyirarume akubita igihwereye ariboma akora swati. Uyu munsi wa none Bibiliya ivuze ngo nzakujya imbere, ahataringaniye nzaharinganiza, ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri, nzakenyuruza abami nkukenyeze, nzaguha konka amabere y'abami. Burya ivuze ikintu gikomeye cyane kubera ko iguhaye isezerano. None ngaho reba rero ubitazajya imbere, wongere ukebuke urabe niba imbere hari ibihindizo bimeze uko, hakaba hari ibyuma bimeze uko, hakaba hari iminyururu imeze uko, hama Imana ntibiri imbere yawe, wahatambuka? Niyo mpamvu benshi bahagwa. Ni ukuvuga niba Imana itari imbere yawe, urugendo rwawe ruba rurimo Satani. Niba Imana itagushyigikiye, ni ukuvuga ngo ibyo ukora byose urubaka ariko bigasenyuka umunsi umwe, urakora ugatera imbere ariko bakabyiba umunsi umwe, urabiba ariko ntusarure, uravunika ugakora amanywa ugakora nijoro ariko ibyo winjiza bikaba inyatsi. Ufite rero, ubwo niyo mpamvu nari nkubwiye ngo umugisha, ubwenge, urukundo ni ibintu bidasigana. Rero hari umuntu ugira urukundo ariko ugasanga ntafite ibyo atanga. Ubwo urumva weakness cyangwa intege nke, afite urukundo ariko ntabyo afite atanga. Hari ibindi nabyo byibonekeza, umuntu akaba afite ubwenge ariko akabura umugisha. Ugasanga umuntu araba uwa mbere primaire akageza 6e akiba uwa mbere, segonderi mu wa mbere akageza 6e akiba uwa mbere, ariko ukajya kumva ngo akora akazi k'ikiboyi cyangwa k'ikiyaya kubera ko umugisha wiwe nta mugisha nyine afite. Umuntu avukanye isura nziza, po nziza, ariko ngo ubwiza bw'umukobwa ntibimubuza kugumirwa. Kutagira umugisha ni ikintu kimwe navuga kibangamira ubugingo ndetse kikabangamira n'umubiri ndetse kigatera benshi, kandi aho mbivuze en general gitera benshi ari abo mu rusengero, ari nabo mu bapagani cyangwa abo twakwita rapaganis, ijambo bateye ry'igitaliyane rapaganis, umuntu bakure y'ubwami cyangwa y'ibwami. Kera bakigenda n'amaguru y'umwami yatumagaho abene igihugu, abari mu ntara za kure batagira amafrashe cyangwa indogobe cyangwa amapunda, byarabagoraga kugera ibwami. Byasaga rero naho bavuze ngo mu Butaliyani nyine, ubwo nibyo bita rapaganis. Rero ibyo bivuze iki, bisobanuye iki? Bivuze ko nta kintu na kimwe navuga ngo gishobora gukorwa cyangwa kugerwaho cyangwa se gishobora kuba kiriho. Navuga ngo iyo habuze ijambo umugisha, ibyo bintu bitatu byo ntibisigana kandi bigomba kuba biri kumwe. Iyo umukristo rero afite kimwe ikindi yakibuze, ni nkuko nakubwira ngo ufite iki gihimba ariko umutwe ntawe ugira, noneho cyangwa se ufite iki gihimba ariko amaguru ntayo ufite. Uko umubiri kuva mu nzara z'ibirenge ukageza ku musatsi byubakanye, niko buriya n'ibintu by'Imana byubakanye. Utambuke nta kibazo. Ni ukuvuga ngo rero, navuga ngo nushaka wowe kwiverifiya no kwitekereza no kwireba no kuba wahagarara mu murongo w'ubukristo cyangwa se mu murongo w'agakiza, ikintu kiba cyabaye cyangwa se gishobora kuba ni uko gusenga kwacu, amasengesho nta rutonde afite, no gukizwa kwacu nta rutonde byagize, noneho n'abatubyaye nta rutonde nabyo byari bifite, byabaye akajagari gusa. Iyo umuntu akijijwe akamenya Imana, akabatirizwa kwemera no kwizera umwami wacu Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, akemera kuyoborwa na Mwemu Yera, yagakwiye guhabwa minerivare, uburezi ku rwego rwo hejuru, akiga kaminuza, mugabo akiga iyobokamana nakita siyansi z'umwuka. Uwo muntu niyo yagize intege nke hariya haramusova, hakamufasha, hakamuha depanaje.
mugabo uyu muntu iyo yagize intege nke, nshuti yanjye, hahandi ntanahibuke ntanahamenye, bamwe bariyahura, abandi baragwa mu kaga bagahunga, abandi bakagwa mu ngorane, abandi bakagwa mu bibazo, abandi bakaba mu mateka atari meza, kumva z'uko umugisha wabo abadayimoni bawumize, bawucoshomeye, ugasanga rero Sekibi cyangwa se Rusoferi cyangwa Shetani hari uburyo we aturiganya mu mutwe, akaturiganya mu mutima, akahita ashyikira amaboko yacu, twabiba tukabibira abo tutazi, tukabibira ibyo tutasezeranye. Imbuto uteye ntuzisarure, wabyara abana ntiwimbure, washaka umugabo ntiwimbure, washaka umugore ntiwimbure cyangwa ntusarure, wagira umuduga ntuwurye ntuwunywe, ntube umuduga wawe nyine cyangwa se imodokari, waba muri etaje ntibi yawe, kuko ibyo bintu byose Shitani yagiye abibamo ikintu cyitwa amahwa. Mvuze amahwa ni uko uri bwicare mu modoka nziza ariko ukayigendamo umutima wawe uboshye, uziritse ku rwego rw'uko nyine ari amahwa. Noneho ukaza gusanga na ya nzu nuko, na ba bana nuko, wamufasha nuko, wamushinga ntahe nuko, ikintu cyose abadayimoni bakakifata bakagishyiraho amahwa. Kuryoherwa kwawe, umunezero Imana yaremye muri wowe, ibyishimo Imana yaremye muri wowe, nk'uyu ni umunsi mukuru w'abapfasoni cyangwa se abamama, ariko uraza gusanga fete yabaye mu muzu, cyangwa iminsi mikuru ibe mu myambaro, iminsi mikuru ibe mu byo kurya, babitegure neza n'indabyo nyinshi n'ibindi, ariko imitima yabo nta munsi mukuru wigeze uba. N'uwagize umunsi mukuru mu mutima we 100 harimo umwe. Ufite rero navuga ngo nderekeza ku musozo hano, ubutumwa turi kumvikanisha niki? Nuko umukristo akwiye kugira intego yo kubakwa n'Imana, akagira intego yo guhagarara mu Mana, akaba yujuje ubumana muri we, yujuje ubushobozi bw'Imana, butware bw'Imana muri we, donc afite ubwenge buva ku Mana buhagije, afite urukundo ruva ku Mana rukwiye, afite imbaraga z'Imana muri we zikwiye, nk'uko Bibiliya nyine ibiduhamo uburenganzira. Iyo ibyo bintu habayeho rero kuhushana, kubisana, umuntu akubitirwa ku mazi nyina yavomye, cyangwa se umuntu akamburirwa mu isoko hari abantu akabura umukiza, umuntu akarara ataka, Bibiliya ihari, indirimbo ihari, umuntu akabaho arushe, Yesu yarabambwe n'amaraso yarayamenye n'amazi yarayavuye, umuntu akabaho adafite icyepfo n'icyaruguru, nyamara leta ari umubyeyi cyangwa ari leta mbyeyi, nyamara ijuru rikora 24/24, nyamara umwana w'umuntu ararimbuka isaha iyo ari yo yose, Shitani ari kwangiza umuntu, ararira amarira akamushiramo, akagera ubwo aturagurika imitsi, nyamara nta kitarakozwe. Intumwa bazitaye mu muriro, izindi baziteka mu mavuta, izindi zirafungwa, izindi zirapfa. Niki kitakozwe cyari gukorwa kugira ngo umuntu aronke umwidegembyo, umunsi mukuru, umunezero uhore mu muntu? Niki kibura ngo umuntu abe yaba mu munezero? Ye navuga rero ngo nkwifurije 2026 nziza, yo ko Yesu yatwereka ikiganza ciwe cy'urukundo n'imbabazi n'ubwenge, hama akaduterera intambwe 99 mw'ibyo narindi kugusabira byose, kuko nta bungeri dufite, gusoma kwacu kuri hasi, n'ibindi byose turabafafara, turabanyantege nkeya. Rero twisunze se w'abana, twifunze mama w'abana, twisunze murongozi mwe mu yera, ubutatu butagatifu, mu muntu hagira igikozwe.
mu gihugu hagira igikozwe, bityo turonkwe ineza y'Imana. Turagushimiye mwami Yesu, data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe bube muri twebwe. Uha umugisha rero urukundo muri twe, ubwenge muri twe, kandi uduhe umugisha, duteze ibiganza uduhe umugisha. Hama rero udukize umwaku n'akaga n'inyatsi n'umubi n'umugwanyizi ari we shitani. Amen.